Hirya no hino mu mujyi wa Kigali usanga izi nzoga zizwi nka siriduwire zinywerwa ku bwinshi cyane cyane ko zinahendutse. Abazinywa usanga imibereho yabo atari nta makemwa dore ko ari n'abagaragaza ko nta kibazo bibateye. Imeshyi igiye kuza nibatagabanya barasara pe. Nanjye ndimo mu bazinywa ariko njye ntabwo njya ngo bene izo njye ninywera mitsingi urukundo. Ariko nayo irica y'umwe nyinshi yongeye kuvanga urapfa pe. Ukuvuga suruduwiri nizo barimo baduhata gusa nta kintu cyitwa isosi tubona nta mbaburo mu bwo bari tubona nukuduhaza suruduwiri nimugoroba ugasanga twananiwe intege zacitse amaraso yakamye ubwo nawe urabyumva rero ko dukeneye n'ibyo kurya kugira ngo natwe tugire ubuzima bwiza. Akantu gusa bisiba ko iyo unyweye nyinshi karenze kandi ibintu cyose y'ubundi iyo unyweye inzoga ikintu cyose ukakirya n'ibiryo ukabirenza n'ubundi bikugiraho ingaruka. Abaturage bakavuga ko izi nzoga zica ubuzima bw'abantu bityo hagomba gushaka umuti wihuse ngo ibiciro byiyongere nayo ishobora kuba impamvu yo kubarinda. Zamaze abantu kuko benshi batangiye kubyimba amatama mbega ubona barahindurije. Ukifuza ko hakorwa iki? Nkifuza ko bazica. Uko ubonye amafaranga make yaba desa arazinywa ugasanga zamwishe ko bazamuye ibiciro abantu bazinywa hano bavuga ati yewana tugomba guhindura ingamba kuko ubonye desa wese ziramwica. Ikigo cy'igihugu cy'ubuziranenge RSB kivuga ko amacupa y'izi nzoga atakagombye kujya munsi ya mililitiro 200 kereka kuzitwa whisky.